bashaka kuva mu gihugu. Ibyo byatumye mu myaka za 55 na 56 gutyo baca inyuma batangira gushyigikira bamwe mu bitwaga ko bize mu Bahutu gushinga amashyirahamwe atandukanye bihangiraga inyungu za rubanda rugufi cyangwa se abo bitaga rubanda nyamwinshi. Ndetse mu byatangiye byitwaga Apostolat ya Jeune du Bishyaka nyuma ryatangijwe na Gitera Joseph, irindi ryatangijwe na Kayibanda biza guhindukamo na Gishyaka bari mu Hutu kuri iyo myaka, kandi na Rade iyo ni amashyaka nayo Imana yaje kuvuka nyuma. Ariko byatangiye mbere bimwe hari amashyirahamwe bavuga ko agamije kurengera inyungu za rubanda rugufi. Icyari inyuma nk'uko bigaragara mu bitabo bitandukanye byanditse, uko bamwe muri abakuru ngo babyivugira ni uko bashakaga impinduka bakavana ubutegetsi bakajya ku bandi bazabungira. Muri ibi ngibi abakuru bafashe uruhande rukomeye, biyemeza ku mugaragaro gushyigikira igice cy'Abahutu bari bashyize imbere, ndetse n'ubwo hari ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika icyo gihe ntibwabitangwamo. Niyo dusome ibitabo n'abakurikira nyumva cyane n'ijambo rivuga abanturi umukomere kandi Thank you.
banyarwanda twese tuzi ibyabaye iwacu dufatanye rero itasa twabigaruke
nari mfite umuryango munini urawibuka wowe wari ufite abavandimwe bose bazize akarengane ndacyabunamiye sinatigiti uhora wibuka uko mwana gato ukamwibuka cyangwa se ukabibuka muri twe hari urari ntarami bugesera undi ngozi ze ziba gisozi hari n'abirirwa bisesero n'abagorobereza handi ngaho ntawiyungira ku nzika birazira nta n'ubumwe burimo inzigo ariko ukuri kurubaka dusabe nyagasani tuzubumwe Fatanye kwibuka
bose bambuto nabangavu bishkurubazo abana bagwiriwe nishyano nubugome bwarenze urugero agahinda ntikaduherane twibuke twiyubaka tubereka ishyaka dufite abana bagwiriwe nishyano nubugome bwarenze urugero
agahinda ntikaduherane twibuke twiyubaka.